Ababyeyi ndabatera inkunga yo kureba iki kiganiro mpaka kirangiye. Icyo tutari tuzi ni uko igabanya umuvuduko w'amaraso. Uzakore ku mutima w'umwana urwaye infection, uzabyumva, agatima ke kaba gatera cyane bikabije. Beterave rero irabigabanya. Nubona urwaye malariya, ujye uhita ukora kano gakoma. Ubwira umwana ko ugiye kumuha igikoma cya shokora, utumva ari shokora yatara, ariko nyine ni agakoma keza kongera amaraso mu buryo bwihuse cyane. Disi karanaryoshye. Hello everyone, mumeze mute? Ni karibu cyane mu gikoni cya Chef Janine muri Kitchen Care. None se mwebwe mumeze neza? Njye meze neza cyane, ariko disi twarwaye. Umwana ararwaye, arwaye infection yo mu maraso. Murabizi ko abana bakunda kurwara ibyo bintu, niyo mpamvu.